Umugora mwiza kuri mwe mwese mudukurikiye twe kaze ku makuru iteganya gihe mutegurirwa n'ikigo cy'igihugu cy'umenyi bw'ikirere Meteo Rwanda mujya kwezwa nanjye mukaza rukundo Clarisse cyotanye tugize ibyaranze ikirere cy'umunsi turebe umunsi w'ejo cy'ikirere kizaba cyitwaye ku masaha ya mu gitondo kugera ku gicamunsi ndetse turebe no mu minsi itanu iri imbere. Uyu munsi twagize ikirere cyaranzwe n'ibicu ndetse n'imvura ku masaha yo ku gicamunsi ahenshi mu gihugu. Ku munsi w'ejo n'ubundi masaha yo ku gicamunsi hateganyijwe ibihe by'imvura mu turere twose tw'igihugu cyacu. Reka tukomeze tureba umunsi w'ejo duhereye mu masaha mu gitondo ndetse turebe n'ibipimo by'ubushyuhe uko bizaba byitwaye. Mu ntara y'Amajyepfo hateganyijwe imvura ndetse no mu bice byo mu burengerazuba no hateganyijwe ibihe by'imvura n'igipimo cy'ubushyuhe kiragata degrés Celsius 13 ndetse na 17. Akarere ka Nyabihu akaba ariko kazaba gakonje kazapimirwamo degrés Celsius 13. Naho mu majyaruguru hateganyijwe naho ibihe by'imvura igipimo cyaho cy'ubushyuhe kiragati ya degrés Celsius 14 ndetse na degrés Celsius 15. Uturere twa Musanze, Burera ndetse na Gicumbi nitwo tuzapimirwamo degrés Celsius 14 tuzaba dukonje ugereranyije n'ahandi mu majyaruguru. Mu burasirazuba naho hateganyijwe ibihe by'imvura n'igipimo cy'ubushyuhe kiragati ya degrés Celsius 16 ndetse na 17. Katukomeze tubagezaho ibizaranga umujyi wa Kigali mu masaha ya mu gitondo. Hateganyijwe ibihe by'imvura n'igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degrés Celsius 18. Naho ku masaha ku gicamunsi mu ntara y'Amajyepfo hateganyijwe imvura n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degrés Celsius 23 ndetse na 25. Mu bice byo mu burengerazuba naho hateganyijwe imvura n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degrés Celsius 20 ndetse na 25. Mu majyaruguru naho hateganyijwe imvura ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri kiri hagati ya degrés Celsius 20 ndetse na 23. Mu bice byo mu burasirazuba hateganyijwe ibihe by'imvura n'igipimo cy'ubushyuhe kiri hagati ya degrés Celsius 26 ndetse na 24. Nyagatare niho hazaba hari igipimo cy'ubushyuhe cyo hejuru cya degrés Celsius 26. Umujyi wa Kigali nawo uteganyijwemo imvura n'igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degrés Celsius 25. Reka dukomeze tubagezaho ibizaranga ikirere cy'u Rwanda mu minsi itanu iri imbere kuva ku munsi w'ejo kugera ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka. Mu kirere cy'u Rwanda rero hateganyijwe ibihe by'imvura mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu ndetse mu bice byo mu burengerazuba hakaziganza ahenshi imvura yumvikanamo inkuba. Reka dukomeze tugezeho igihe izuba rizarasira ndetse n'igihe izuba rizarengera. Ku munsi w'ejo masaha mu gitondo izuba rizarasa saa 11:52 za mu gitondo rirenge saa 12:03 za nimugoroba. Mwakoze kudukurikira, mugira umugoroba mwiza.